mva ahantu hari igituro sinzigera nanahaba aho hantu nabaga yego nta gituro cyari gihari hari umusaraba abakatolike nanjye yumva ndayihasanga yego okay rero aho hantu nari narahise igorogota yego njyewe ntabwo nigeze ngambira kuzengurutsa abantu ku bituro kubw'imyuka mibi nkorana nayo ngenda umukozi w'Imana ukorera Imana ntabwo nkorera imyuka ariko nkumva ndamwishishe wishisha mu mashansi ngo inyamaswa idakengeshwa n'umututi nkumva ndamwishishe pe ariko kuko amasinyi iminsi nashyigaye ndagomba kuyimarayo kandi kugerageza kubaha Imana no kugendera kugira ngo ndebe ko urwo rupfu rwavaho ndamira ndahaba ndahasengera mu nzu harimo amashusho y'abagatolika muri iyo nzu yego ni ukuri nta kintu na kimwe cyari kijyanye n'imyemerere yanjye uko ngenda mpaba umuntu umasenyesha iminsi 40 nasigaga nimugoroba ngo gace k'igikombe k'igikoma nkarya n'agasate k'umugati reba ukuntu ngana ntabwo ari inzara papa kajya no masengesho n'ikirero aho hantu nakiriye Joel n'umugore we niho nkeka bashobora kuba bavuga ko nabazengurukije ku gituro aho hantu nta gituro gihari ahubwo nyiri igihugu ba Joel barahagusanga baje gatatu we n'umudamu namureba nabi kandi ura no mu musabano ukunda kuganira kuvuga yavuga nkareba hirya ara mu nguni navuga tananyanduza ariko uko nagiye mpamara iminsi kuko ntago nararaga mu nzu nararaga hanze muri ayo masengesho hanze yego nirwaga mu nzu ninjoro nkarara hanze niko nari yapanze ntago ari Imana n'iki noneho icyo gipangu ni igipangu kiba mu busitani bunini hariho niyo bita imva yego kandi nawe nyine ukigeraho nabonaga ari imva ariyo nayo mpamvu ntatuka urabona ahantu bikishusha Bikira Mariya biteretse yego hano bakoresha Bikira Mariya yego niyo bakoze ariko bayigira nk'akantu k'agaferege ukuntu baragakotera ako imva ingana n'iki kwibaho buriya we kora akantu kangana rega burya ntago navuga ibikorwa bye by'ubuhanuzi cyangwa ibikorwa by'ubuterekezi bisaba umwanya munini bisaba akantu gato yego arapopo mvuze ibintu bibiri ibikorwa by'ubuhanuzi n'ibikorwa by'ubuterekezi bisaba akantu gato bisaba imyizere nta n'ikindi murakoze wampura rero kuba kari gato nta cyaza kuko baforumye nk'imwe noneho maze kuhamenyera nk'umvukamo ntakurikiza uburaya n'ubusambanyi bw'ubutindigasani bubayo ntamenye amaraso yo mubega aho mvuka ngo nongere nkoreshe bundi bushasha Imana yongere imenemo ntago mwashobora izina ni cyari byubaka yego ntago mvuganira amashasi ni cyane nk'umukristo nk'umugenzi ujya mu ijuru yego ibyo mvuga n'ukuri nta muntu mbogamiye amaraso yamena ku giti cyawe nawe giti cyanjye nanjye nje nyamena ako ngo rwa Joel rwaye rugeze kuri ngo rusengwe n'ikizi nawe ntago nabimenya ko ntagomba kwa Joel ngo yari afite ingeso yo kuganiriza umugore ukwe no kuganiriza umugabo ukwe akabwira umugore atura mugabo si uwawe akabwira umugabo atura mugore si uwawe bagera mu rugo imitwe igahondana ibyo bintu ntabwo wabyumvisheho babivuga cyangwa se nta muntu waba araguhayeho ubuhamya bw'uko byamubayeho ko yabasenye ingo cyangwa kujya kwa Joel oya muri rusange Joel tumure oya ibyo abantu bavuga byo urabona abantu benshi baratuzi ko turi inshuti inshuti ze ziba zizi zanjye niko tubanye urumva ibyo bintu ndabyumva ko azisenya none ntabwo ngiye kumuhakanira kuko nawe arabyemera ariko yavuze ko asenya izubatswe n'abadayimoni yego ikintu cyo gutamba impinja rero ngiyo mva bayitambiragaho abana nginda nyinshi zavuyemo aho hari umuntu waba harasengeye havuye basi nk'umuntu mwahoranaga cyangwa urumva iyo umuntu yasengeye abantu bamuha amakuru ati shati tugize ibyago nawe nk'umuntu wari uri hafi ye cyangwa wahabaga hari inkuru mwarumvishe y'inda yavuyemo aho bahavuye Bibiliya yarambwiye ngo yes mwifuje komeza kugira ibihe byiza kugubwa neza kugira amahoro y'Imana ntanjye ngo Uwiteka kwishimishe ibyishimo biruta imyaka babarijwemo Uwiteka gushumbusha iby'inzige zariye iyo umuntu atangiye gutwita wumva ko nta wundi ari Bobo yego ndabakunda ubakoze subscribe no turayikwanyiza ngo ikandeho tujye twibanira umunsi ku munsi uyu mwanya rero sengarutse ngenyine ngarukanye n'umwuka ntabyireka ntabyica
ngarukanye n'umwari n'umutega cyangwa umwari n'umutegarugori mwiza useka neza ariko se warengeje aho wasetse ukarenza aho ngaho ariko ndabona atabishaka ariko namwe murabibona uteze ku gitambaro cy'umutuku cyiza hasi ho ntago mbivuga nuko pe yambaye ikote ryiza n'akanzu keza arasa nk'umwana w'Imana turakwakiriye kandi uhegereza akamikoro murakoze amakuru se bandi ni meza ndashima Imana ko bitonze cyane babona ibisanzwe hano tuba mu bicu oya mu bicu ntacyo naba njya gukorayo turakugendereye rero mwakoze kuza yego so bwa mbere nge nkugendereye hari igihe twakugendereye nabwo bisa nk'ibyo tujemo tukugendereye nk'umuntu uzi umuntu tugiye kuvuga ko mbere ko tumuvugaho neza ngo banze wibwira abadukurikiye ko ahantu wicaye hose nta muntu ukuzi ntabwo ari ahandi twari turi cyane oya ntabwo ariho nitwa Uwineza Jeannette Queen Uwineza Jeannette Queen ndi umubyeyi uri umubyeyi yego wari uze kuri inkumi uriya musore wanjye twazanye yaratangiye ati ntware nimero ndashaje yego uri umubyeyi ntabwo ari impamvu yo kuvuga ngo w'abana bangaye bumve ko uri umubyeyi gusa yego Queen reka twanzike gutya hari umubyeyi witwa Mama Chance ariwe Ingabire Solange muraziranye cyane pe bisa nkaho mwana banyahari uvuga ngo turabana n'ubu murabana nta kibazo dufitanye ntabwo tubana mu nzu ni umuntu wanjye wa hafi yego nanjye ndi umuntu we wa bugufi ubwo we ntitwakiriye umuzimu wa kabiri Mama Chance yaraje urabibona arivugira ati njye ndi umuzimu Mama Chance ni muntu ki Mama Chance ni umubyeyi uterana kwera bikorera muri ADPR CGM yego afite abana n'umutware yego umuhanuzi w'Imana isumba byose Imana isumba byose ibahe Imana isumba byose mw'ijuru niyo mw'ijuru si isumba byose se nyiri hejuru y'izindi mana ega burya Imana isumba byose biteye nawe ubwawe bitewe n'uko uyifata nanjye Imana yanyemuriye ibyanjye numva ko isumba byose ariko ndari ikindi bingana iyo duhuriyeho twese buri wese agira Imana ye bitewe n'aho bahuriye niyo mw'ijuru njye niyo mvuga kuko ndi umuyoboke Mama Chance aragushumbye oya ako ngo yashinze idini ntabwo ndaretse isengeramo kandi uri umuntu we wa hafi kuba ndi umuntu we wa hafi bitandukanye no kuba narasengeye mu rusengero rw'inge nta n'urwo nzi ako mujya musengana mu butayu twagiye gusenga tugiye gusengana ubutayu n'ubu muracyabujyamo yego muri monje mu bwahe ko butikore butakyemewe iyo uvuze ngo butakyemewe uba ushatse kuvuga iki leta yarabuciye ubutayu none se usiba kubikora by'akavuyo ugiye uri umuntu umwe muri babiri mukahaca mutambuka murasenga mugataha ako ngo mufite n'ubwanyu bwihariye nta shyamba ngiyewe ngira ako ye ni Chance n'abandi bake muzanye mufite ubwo muziranye ntabwo tuziranye ntabwo ngo hari imva ariko mujya musengeraho bobo ariko abantu mwakijijwe neza ntabwo nge ndi kubivuga mbazi ibi bivuga ndetse n'inge wabiza uzi ko unzamuriye amarangamutima ngo hari imva musengero reka mbisubiremo twarabatuwe n'izina ry'umwami wacu ese wowe na Mama Chance n'abandi nta mva mujya muzenguruka bobo ubundi rasa ku ntego nahuye n'Imana bingoye nakirijwe narindushye sanga Yesu aranduhura n'iki cyari kikuruhije ibyaha
ni nk'iki cyagikomeye wumva uri bobo Karameli ushaka ko tuganira kuki ibyo ndi kukubaza ubuhamya bwanjye buri hanze ntabwo nzi ujye kuri zaburi nshya buriho zaburi icyo se wayoreye ko n'ahana abadukurikira batandukanye na zaburi bobo mbere y'uko nkizwa yego ndi umuntu satani yaragize ingaruzwamuheto yarankoresheje muri icyo gihe nakoze ibyaha byinshi no kwica Bibiliya se ntivuga ngo n'ubyifuje aba yishe cyangwa n'uwanga mwene n'aba yishe nta cyaha ntakoze hari uwapfuye gutya bigaragara ni gute nyine umuntu agapfa bakajyana rusororo cyangwa n'ahandi hari n'igihe utica umuntu ngo bamuhambaye agapfa ahagaze wabishe bahagaze bobo nakoze ibyaha byose reka ko kugora uzaduha ubuhamya yego murakoze mbashimiye si cyo nagushakiraga cyane yego ahubwo ku kibashakira nyuma yo gukizwa yego hari ibintu byari byavuzwe twigeze kubiganiraho ariko aho twabiganiriyeho iyo channel ntikiriho yabaye removed ubuhamya ntibwakongera kuboneka ariko impamvu twifuze ko twagushaka ngo ubisobanurire abantu mu bijyanye bimwe biravugwa ari ikiganiro turimo turabona ko Mama Chance afite imva yimukanwa kandi afite abantu bayizengurukana kandi afite abantu yatambiyeho kandi afite abantu yabanje kujyanaho kandi mu bamakuru hari uko iyo mva nawe uyizi nawe ujye uyijyaho muyiraraho muyizengurukaho mwayihinduye ubutayu iyo mva ibyo mva bimeze bite wamfura bo Karameli tuvuge ngo Yesu agaruke nabaretse sindarongora azarinda agaruka n'ubundi bakirongora yewe rero bigeze hafi nabaretse ku ruhara rwawe reka kubwire nacyafite byinshi byo gukora tugeze mu bihe bigoye yego kandi biruhije bya bindi Pawulo yavuze ubwo ngo tuzabona abantu z'ibinyoma n'abantu babeshyera abandi nabyo bivuge bikunda abantu bikunda batagikunda babakunda imiya birarira ubwo rero ntugire kimwe muri ibyo ukora bobo ndahamya ntashidikanya ku mpamvu utinya gukambaza ngo nasengeye ku harimo n'imiya ngende kushakisha mu kazi nimo navuga ibi byavuzwe uri mu kazi turi kwivugira ku mva mawe mujya musengero mugasubizwa bo reka mbeseriye bino nimbivuga abantu babyumve yego ubundi biragoye ko bitewe ni situation uyu mumama arimo biragoye ko umuntu yaza ngo agire ikintu amuvugaho byonyine ngo uvuge ko munaziranye yego byaba biteye isoni bitewe n'ukuntu ari hano bimeze bishyushye rero bino nimbivuga ndi seriye abantu bari buntuke yego ariko njyewe umuntu wanuka bikambabaza n'ubundi busangiye mu rugo nkasanga aryamye ubundi buryamye ibintu ntabwo nje kubivuga nk'inshuti ya Mama Chance ahubwo nje kubivuga nk'umukirisitu kandi ufite ibyo wabonye yego mu bivuga urabizi yego ariko ndababaye bihangaye natwe turababaye mbabajwe niba ari amafaranga yashajije abantu ni views ntago mbizi ngo ni views ntago mbizi kubivuga views zashajije abantu ngo niba ari no kwamamara kugira ngo abantu bamenyekane ibintu byacitse kugeza aho umuntu yiyambura ishusho ya gikirisitu ukajya kuvuga ibinyuma akitwa umuzimu nawe ubizi ko ari ibinyuma buretse ukajya kuvuga ibinyuma uko uzi ko nuvuga uwo muntu uri buzamuke cyangwa izo views ziri buzi n'umutima wawe nama ubizi ko ari ibinyuma byaba binagoye kuba binababaje ko umuntu yakwita umuzimu nabwo ashaka views cyangwa ashaka kwamamara nabyo no gahinda kageretse ku kandi tutaragera kuri abo basi bavuze kuri ibyo turi kuri Mama Chance Mama Chance ne waduhaye cyo kuvuga yego ushingiye ku kumuzi yageze mu rwego rwo kuvuga ko ari umuzimu ashingiye kuki ntago ndi bubitindeho buriya kwine mu bantu banzingira ukuri natwe turagutegereje yego impamvu ntari bubivugeho nje ntago kino kiganiro kiriya yakoze ntago njya nkireba kuko iyo ntumvishe ndarira
urumva ndakumva mama Chance arenze kuba inshuti yanjye ni nk'umuvandimwe wanjye urumva rero ndavugisha ukuri ntago ndi mu bantu babona ari guterwa amabuye ari gutukwa gutya ngo ibyo bintu mbashe kubisiporota mbyumve bitewe n'uwo ari we mu buzima bwanjye nta nubwo bino bintu kuba byaba twahura ari mu kazi kenshi ngo mubaze ikintu cyamuteye ibyo bintu kuko uriya mama n'umumama ugira ubuhanuzi buteye ubwoba ubundi no mu buzima busanzwe urumva ntago ndabyumva rero ngo bimenye icyabimuteye simbizi niba ari Imana bimutumye koko nge ntago turahura kuko nuba arakiyemera ko ari umuzimu ntarasubira kuko tutarahura rero ngo tuganire yego menye iby'ibyo bintu niyo mpamvu nta kintu kinini nabivuga ahubwo ndavuga ibyo sanzwe nzi ukimara kumva rero ko yabaye umuzimu bikagutera agahinda wasanga udaheruka sawa yego dukomeze nyine arimo aravuga ibyuzi ko mama Chance abantu barimo baramuvuga ariko niwe wizanye niwe wivugiye ko ari umuzimu yivugira ko yatambye abana be ubwe yarabyivugiye mu kanwa ke abana burabaza bobo tukiri aho ngaho ndumva buriya kwininge sinkunda kuvuga ariko ndumva afite ibintu byinshi byo kuvuga kuri biriya bintu kuko Imana ya Isirayeli bivuge nicyo twaziye mba numva afite ibintu byinshi byo kuvuga uriya mubyeyi reka mbibwe n'abantu batamuzi murimo kumva wenda biriya yavuze mukamutera amabuye cyangwa se nuko umubona uriya mubyeyi yego bobo ni umubyeyi ugira urukundo nyuma yuko biriya avuga ngo nuhagaze yirinda atagwa yego nyuma yuko umuntu yaba ahagaze akagwa ni urugero nyuma yuko kandi bivuga ko ari umusazi ni urugero uriya mubyeyi agira urukundo icyo nicyo cya mbere ndi umugabo wo guhamya njye ntitaye ku cyatumye abivuga kuko tutarahura uriya mubyeyi ntiyatanze abana be abana be bamerewe batahubwe afite abana beza afite abana beza abakobwa n'abahungu bakijijwe bobo ugere bakabanza bakagusengera ugere bakakwakira afite abana beza biga ku mashuri meza barimo barakura neza ariko ngo ni n'abahanga ngo bababambe ndakubwiye ngo afite abana beza ariko nanone reka nguhe urugero hano ari nk'igihe usanga mu muryango wose cyane cyane dukunda kubabona mu bakire basa nkaho bafite abana bari badakomeye mu mitekerereze bakitwa ko ngo batambwe n'igitamo yabona ubwo bukire mama Chance arabagira mama Chance arabagira reka ndeke kukuvuna afite abana bazi ubwenge se bobo waje nk'abakujyanayo njye wazaretse nk'abagushyira aya mahirwe nayakura kwigererayo mu rugo icyo utazakura ni ugushyira ukamenya nawe kada ubwo se babibwirwa n'iki ko nageza ntayijyanye nawe uzavuga ibyo ubonye baranabana nta mpamvu yo kuza kubashyira kuri iyi mihanda bagira ngo ndabeshya njyewe rwose njyewe nta foto nta video nta cyabaye none se simbizi niba ari ubucuruzi ariko mfite ukuntu ndi kumva bavuga inkuru nawe ugashisa nk'umuntu wagizeho wenyegezamo ukuntu ngende gushaka inkuru kandi umuntu ufite inkuru umushaka inkuru nta muruhanda bogamira kuko bariya n'abana ntago tujyana mu bintu by'ubucuruzi tukabazana kuri iyi mihanda ariko ugeze mu bana ba mama Chance ukababona wenda waza ukamenya ko ibyo abantu bavuga babeshya afite abana bazi ubwenge afite abana basenga afite abana barimo twe dushingiye ku byo we yivugiye rero tukiri aho nabwiye ngo icyamuteye kuvuga biriya bintu nge sinkizi ariko ndikubwira njyewe kwini mama Chance afite abana bazima okay ibivugwa ko yatambye urugo rwe bigahita bisesengurwa ko atakibana n'umugabo nk'inshuti ye yahawe kuko abana n'umugabo barabana hari abantu bavuze tuhangane nyine ngenge nibariza yaho naho abandi dukurikiye bisobanukirwe ngo yataye ukuze asanga umusore buriya rero bobo impamvu abantu bari kuvuga mu Chance nanjye impamvu ndi kumuvuga wenda nakabimuvuga nkumuvugira mu butaye aho nsengera ariko ubu ndi kumuvugira imbere ya kamera sibyo ubu ndi kumuvugira imbere ya kamera mu butaye aho gisengera impamvu ndi kumuvugira imbere ya kamera rero nuko ariho ari nirwo rwego ariho ni nawe wahizanye ubu bobo nundi nkurikiye uri mu nzu buriya nawe yaje hanze twabona ibyo tumuvuga cyane nanjye ubu byaboneka ntago mu Chance yigeze asenya ntabwo yigeze asenya murakoze
twigarukire mu isengesho ngahe Nyamirambo hafi ya Green Corner hafi ya uramamaje kandi ntago nta n'ikintu bampaye sha urababaye se ntababara se ngende ukunda mugenzi we kuko yikunda ari ndabamamarije Green Corner nyirayo nyabona iyo nimero iriho niyanjye kuri Green Corner bare restaurant bagira inkoko ziryoshye Nyamirambo bagira inkoko ziryoshye inzoga zaho cya fanta yayo bikonje na bruschette zaho ndamamaje ngo reba uko ngenza hafi aho ngo mwarimo hatuye ku gipangu kidafite gate nk'izi zigezweho cya kera ariko gogo uyivuga ngo urumva ndakunda imisore z'ibyanyu inzira ruguru y'umuhanda nziza ubyongereho ifiteho kortire y'imigano n'ingiro turaduti twa kera bajya bohesheje senyenge inzu ya kadasita yakumwe yubatse mu buryo bwa mugongo bushuri ariho mama chance yabaga hariyo igituro cyangwa se imva mujya muzenguruka nijoro cyangwa mwazengurukaga bivugwa ko nawe ubwe yivugiye mu kiganiro twagiranye mu kavideo bari bwumve cyangwa ijwi bumva hano ko yabanje kujyana y'umunyamakuru Joel n'umudamu Bobo ibyo bintu bibu nari impari ako hari Bibiliya impamvu abantu ntabwo tugisoma ijambo ry'Imana Bibiliya yera ijambo ry'Imana irambwira ngo ko umuntu yagenje nawe niko azagenza yego rero buriya umuntu yagiye asoma icyanditswe biba nicyo ukamenya ko ugiye kuzabisarura Bobo twagira imitima y'urukundo ntabwo twajya turenga niyo mpamvu ndi gukubona ngo dusobanure iby'iyi ukura yizi wayirayeho wayizengurutseho kandi amakuru mfite ayiboneye igisubizo by'iyo mana mwasengaga Bobo wivuga ngo by'iyo mana ndumva ushaka no kuntukira Imana je ntayo nzerega Imana nzi niyanjye rero Imana yanjye yubahye sibyo nayubashye ariko sinayivuga ngo by'iyo mana by'Imana yanyu murakoze babyeyi ushaka kuntukira Imana aya by'Imana yanyu Bobo uzi ko abanyamakuru mwashobotora umuntu kamere umuntu aba yarahambye mu buzi kongera zikasubuka yego iby'iyo mva rero bimeze bite wamva iyi mva yego ikibazo kubera ko abantu muri iyi minsi twuzuye ikinyuma niyo umuntu ari kuvuga ukuri bumva ko ari ibinyuma kubera ko turi mu isi y'ibinyuma sinzi impamvu mama chance ahantu yari atuye Nyamirambo ndabanza kubwirwa namenye na mama chance twamenye na mama chance ndi mu masengesho y'iminsi 40 nindimo gusengera urupfu nari ngiye gupfa ngewe nari ngiye gupfa sinzi rero tugiye gutandukira nindi gusenga ndi gukora umwuka w'urupfu sibyo urabona abantu bose barigize abasesenguzi ariko ngiye birambabaza ko abantu bose bashaka gusengura mwuka w'Imana biriya bintu byo byaje bite ntago mbizi abantu bigize abasesenguzi umuntu agaje gusengura ibintu by'Imana abantu tukira uko abantu basengura kamera aho hantu kugira ngo hatagira umuntu uvuga ngo se ngo ko byari byaje ngo byavuyeho gute njyewe narahamagawe mpamagarwa nturutse ahantu hakomeye nza namaramaje gukurikira Yesu yego hanyuma mpageze ubuzima burangiye isi iransharirira muri iyo minsi ndavuga icyari kizanye urupfu ntangira gusenga Imana mvuga ngo Imana inyice kuko kubaho numva binaniye niwe warwisabiraga bitewe n'ubuzima nari mvuyemo nkirijwe nubwo nari ndi mumaze gukizwa noneho ntangira gusenga mbwira Imana ngo utararenga mbere ntiwari ukijijwe ariko aho ukirijwe ubuzima buba bubi wisabira gupfa sorry bambe bashakaga ko urasa kugira ngo babyumve nyine ko mbere utari ukijijwe aho ukirijwe usanga nk'Imana iguhombye kugira ngo ikunguke usa nk'ubaye mu buzima bubi none ugeraho byanga wisabira gupfa niho urupfu rwaturutse noneho ngira ngo mbwire abantu bose nta sengesho na rimwe rijya rigwa hasi ayo masengesho nari sinyasenze igihe kinini gutyo Imana iza kuyumva rero itangira kuntuma abantu ngo niniyeze ngiye gutaha umuhanuzi abimpanurira abimbwira ndi kumwe na famiye yanjye n'abantu bo muri famiye n'abandi bantu b'inshuti abantu bararira bavuza induru mu cyumba ngenda byakira kuko ari ibintu ari maze iminsi
shaka nsengera bati woya wibyemera bati wikwemera urupfu noneho buriya urupfu umuntu urwumva rutaraza ariko uzi kubona abantu bakuririra kandi ugihumeka none nanjye numva urupfu rurantashye ngira ubwoba ntangira gusenga twari turi kujya aho hantu nyine njya kumenyana mu mashansi mpita njya mu masengesho y'iminsi 40 ndende bosenga kugira ngo urwo rupfu ruveho mama chance yari atwite bobo abantu bakurikiye kino kiganiro n'uba twagiye kugikura ku yindi shene ni kera cyane ariko nawe turi kurebana hano uramenya ngo ibindi kubwira n'ukuri cyangwa se ni ibintu iyo umuntu yabeshe biragoye ko wakongera ukamutereka agasubira inkuru nkuko yayivuze sibyo wasanga nyine ayibitse icyo kinyuma noneho yari atwite ndi gusoza ayo masengesho Imana idutumayo kuko bari baramuroze bamuhereza n'ibitero by'abadayimoni mama chance Imana inyoherezayo n'undi muntu warimo kumfasha amasengesho tujye kumusengera abyare nuko namenye mama chance mwamusanze aho bavuga ko hari yego ndahagera ubu muri iyi minsi ndimo gucyamo mbere icyo gihe nari umwadeperi wa wundi wapfuye no mu mutwe abadeperi ntabwo bacya ndavuga gusirimuka nabyumvije iyi message yatambutse bobo no urabona dufite ukuntu cyadeperi kidufata kudacya akakarabero nisize ndi muri adeperi ntabwo nibashyira gasigaye kemewe n'umusatsi usigaye wemewe n'umuntu yagashyiragaho nkabona yakoze ibyaha nicyo ndi gushaka kubwira yego rero tarisobanukira nyine nyifite imyumvire reka mpagere mpasanga iyo bita imva rero yego nanjye ndavuga mu izina rya Yesu natokeje yego uyu niwe muntu Imana yantumyeho uhasanze iyo mva nanjye nabonaga ari imva mwibuke ko nyuma numva ndi masengesho yego ni Imana yantumyeyo ntabwo ari wampamagaye sinanjye wihamagaye yego nanjye yumva ndayihasanga ariko nirata Kristo ntabwo nirata uwondi we ariko ndi umunyamasengesho yego bobo w'igiharamagara mpageze rero numvishe ngomba gukora icyo Imana ishaka ariko nkumva ndamwishisha wishisha mama chance ngo inyamaswa idakengeshwa n'umututsi nkumva ndamwishishe pe ariko kuko amasenyi iminsi nashyigaye ndagomba kuyimarayo kandi kugerageza kubaha Imana no kugendera kugira ngo ndebe ko urwo rupfu rwavaho ndamira ndahaba ndahasengera mu nzu hariho amashusho y'abagatulika muri iyo nzu yego ni ukuri nta kintu na kimwe cyari kijyanye n'imyemerere yanjye uko ngenda mpaba umuntu umasenyesha iminsi 40 nasegaga nimugoroba ngo gace k'igikoma nkarya n'agasate k'umugati yego ukuntu ngana ntabwo ari inzara papa kajya no masengesho n'ikirero yego nuko banza kujya mwishisha ariko bitewe n'icyo nashaka ko ndi gusenga kugira ngo Imana inkureho urupfu numva ndi mu masengesho nyine ngo agasate njya agace k'umugati agapandi pe kupe nkanywa n'agakoma gake pe biragoye ko waba uri mu minsi nk'iyo gusenga ngo satana kwinjirire yego cyangwa ugira indi myuka y'ubuyobi yego n'abandi bantu basenga bambwire yego nkabandi shuwa neza yuko aho hantu nahajyangwe n'Imana nkavuga ibintu bindeba yanjanye zahanze ibyo uhasanze ntibindeba reka nkuri cyanjanye yego ndahaba rero nkagenda namureba nabi kandi ura no mu musabano ukunda kuganira kuvuga yavuga nkareba hirya ara mu nguni nkavuga kareko tananya nduze yego ariko uko nagiye mpamara iminsi kuko ntago nararaga mu nzu nararaga hanze muri ayo masengesho hanze yego nirwaga mu nzu ninjoro nkarara hanze niko nari yapanze ntago ari Imana n'iki noneho icyo gipangu ni igipangu kiba mu busitani bunini hariho niyo bita imva yego kandi nawe nyine ukigera wabona nabonaga ari imva ariyo nayo mpamvu ntatuka umuntu wavuze ko ari imva burakoze yego hanyuma uko nagiye mpamara iminsi ndamusobanuza ikindi sanga aho hantu iyo nzu nawe ayibamo yabisanze gutyo akodesha niba akodesha cyangwa niba ari niye ariko se bahubatse yego kubona sanda himukiye iminsi mike yego yayisanze gutyo nza kumenya nyine nkuru amakuru nsanga ibyo bintu nta kuboko abifitemo niyo byaba ari byo menya ntashidikanya ko ari umuntu
w'Imana. Yego. Turasenga maze kuhamara iminsi rero nza no kubimenya menya ko uwo muntu nyirabyo ari umugatulike. Nyirinzu. Urabona ahantu ishusho ya Bikira Mariya biteretse. Yego. Hano bakora ishusho ya Bikira Mariya. Yego. Niyo bakoze ariko bayigira nk'akantu k'agaferege ukuntu baragakotera. Ako imvi ingana n'iki yikubaho buriya we. Kora akantu kangana gutya. Rega burya ntabwo navuga ibikorwa bye by'ubuhanuzi cyangwa ibikorwa by'ubuterekezi bisaba umwanya munini, bisaba akantu gato. Yego. Arapobo. Mvuze ibintu bibiri. Ibikorwa by'ubuhanuzi n'ibikorwa by'ubuterekezi bisaba akantu gato. Bisaba imyizere nta n'ikindi. Murakoze bampora. Rero kuba kari gato nta cyaza kuko baforomye nk'imwe. Noneho maze kuhamenyera nkubiye n'ikirere cyaho ndatinyuka. Ako kana ko bavuga. Hari igihe najyagamo nakunguye ndi kurira nkaharara. Njyamye kuri ako kantu bita imva. Bobo nagize amayerekwa yo mu ijuru. Navuganye n'Imana isumba byose. Na n'uyu munsi amagambo navuganye n'Imana njyamye ho hantu. Navuganye n'Imana pe. Niyakindi imbere n'iyi nzobo ureba. Niyo Mana. Navuganye n'Imana isumba byose. Ndahamenyera mpavuganira n'Imana mpakura ndi makuru. Yego. Ndetse n'ibyo nasengeraga rwarupfu. Rwavuyeho ndi muri ayo masengesho. Ikindi nyine mureka tuye tuvuga inkuru ariko buriya kongera ni icyaha. Yego. Sibyo ari mpamvu ngiyewe ntago ndi intungane. Ndi umunyabyaha kuko mu byaha niho mama bambyariye. Nateshuka nkagutuka. Yego. Koza muri za kamere z'iwacu n'ibindi umuntu aba yaravukiyemo ariko bobo ntago nakwicara ngo nze muhimbire. Nta n'amafaranga ngiye umuntu yama. Yego. Usibye ubune mu minsi yashize. Nkiri n'umupagani ntago nemera umuntu urenganya undi. Abo bantu vuga ba Joel bari bahari. Baze nari impari bobo. Joel w'iyobokamana TV. N'umudamu we koko. Banahaje iminsi 3. Bobo yarahabatembereje. Akoshe yaranavuze ngo yamwikoreje umunyu. Byo bintu ni ikinyumu. Yego. Ibi ndabivuga nje mpagaze hano ndumukozi w'Imana isumba byose. Nta muntu numwe mpagarariye. Nta n'umuntu ushaka kwera imbere ye. Yego. Ahubwo nje ndi hano ndumukozi w'Imana. Ngira ngo abantu mureke twihane. Gushyushya inkuru biriya bintu. Mumenye yuko. Nyiri igihugu. Ba Joel barahagusanga. Baje gatatu. Baje gatatu n'umudamu. Bari bazanwe n'iki? Bari mu biganiro nk'ibi. Bari kwakora ibiganiro. Kwera ari ahantu heza. Umudamu we ko tutamuze mwityo kuza n'umuramyi. Sinde umuvuga umudamu we bateta bamumenya cyane, gusa n'umuramyi ukomeye. Mucishije make simuvuga rwose ko n'umuramyi ufite ijwi. Man iyo mwumvishije ndavuga nti ngibi umudamu we katajyaza muri ibi biganiro. Yaraje aho yazanye na Joel gute? Kuzana na Joel aho ngaho? Kuzana Joel? Umudamu we kuza? Erega mama shase? Tureke uyahagazeho uyu munsi abantu twese turi kubana tukabona ne bitewe nuko umuntu abyumva. Bobo uriya mugore no munyamasengesho. Ntaransengera mbivugiye ku karubanda. Ubwira noneho. Yego. Hanyuma warumbaje ngo ni cyatumye azana umugore we. Bari baje ngo basengere. Ndatinya kubivuga se. Joel yazanye umugore we yango mama chance abasengere. Niyo mpamvu bavaga mu biganiro bagasenga. Okay. Yamva handi hitwa yamba. Yayibajyanyeho. Buri saa 8. Twabaga turi ntabwo ari wo bonyine. Saa 8 z'amanywa. Z'amanywa. Ntabwo rero nyine twari turi muri group twari dufite amasengesho. Twabaga turi benshi ntabwo ari Joel n'umudamu we gusa. Twabaga dufite hari n'abandi bantu twari gusengana. Twarahazengurukanaga twese rero. Ntabwo yigeze amwikoreza umunyu. Nta nibindi yamukoreye. Ntabyo. No kumuzengurutsa imva gusa. Kandi nanjye narayizengurukaga nawe yarayizengurukaga hari abamama bakuze. Na n'uyu munsi bahari ba ADPR b'abanyamasengesho. Baracyajyayo? Oya kuko yahimutse nta bakijyayo. Ariko n'uyu munsi abantu n'inshuti za mama chance baracyasengana. Umpe nimero z'umuntu umwe muri bo. Yego. Okay. Hari abandi abo baraje abazengurutse iyo mva. Hari ibivugwa ko mu bintu bijyanye n'ibyo kuzenguruka iyo mva
ngo mwaranahararaga mugakora ijoro kuko byari byo nijoro mwarayizengurukaga cyangwa ijoro mwarase mbese none utubwiye saa 8 z'amanywa none nijoro byabaga bimeze bite twarakeshaga ahubwo twarahararaga hararaga bugake kuri iyo mva ariko yego mvuge ngo impamvu abantu bavuga amashase ni uko ari we uri hanze kuko iyo mva nta n'isaha we yahamaraga nta saha amashase yahamaraga yazaga asanga hanze naharaye n'abandi bantu nitwe twahizengutsaga dusenga bitewe n'icyo umuntu yabaga ashaka yego nawe akaza akadufasha agasenga okay ko mwabonaga ari imva ni igiki gikomeye cyabateye gutangira kwiyumvamo ko wazenguruka urumva ntihagira nabonye ari imva nabonaga ari imva ariko maze kuhamenyera yego memwe n'uburyo hubatswe nibwo namenye ko atari imva ntangira kujya mpasengera nkanaharara nta mu burambo cyangwa nta n'ikindi ba nta n'ipusi ishinguyemo urumva kera ari ukuntu bashyinguraga abantu babo mu mbuga turazizi imva nta n'injangwe irimo ako nzajyayo uzajyayo ubwo nta n'injangwe irimo pe okay noneho se n'uwo musaraba bavuga baranawusenya abana niba barahakiniye urumva ko ari akuma gateyemo nk'aka kuma kari imbere yacu banagakuyemo baragashinguje abana baragayego okay ubwo mwagize icyizere bwo kuvuga ngo murimo mugiye kwahindura aho gusengera hari icyavuzwe ko abantu iyo bahamusangaga akabajyana kuri iyo mva urugo rwahavaga rusenyutse kandi nawe mu kiganiro twagiranye arambwira ati shana narazihiritse pe nimba ubishaka umbwire nkumvishe we yawe kuri gubinyumvisha bobo numvisha avuga ko asenya ingo zubatswe n'abadayimoni ariko muri abo bantu bari bari aho abahazaga bahasanga so rega ntago ndi bujya kure ntago ndi bujya kuvuga ibintu ntazi ndavuga ibyo nabonye ngiyewe ibyo nzi sibyo mu bahaje yasengeye nta urugo rwasenyutse ni impamvu bagarukaga ako ngo rwa Joel rwari rugeze kuri ngo rusengwe n'ikizi nawe ntago nabimenya ko ntagomba kwa Joel ngo yari afite ingeso yo kuganiriza umugore ukwe no kuganiriza umugabo ukwe akabwira umugore atura mugabo si uwawe akabwira umugabo atura mugore si uwawe bagera mu rugo imitwe igahondana ibyo bintu ntabwo wabyumvisheho babivuga cyangwa se nta muntu waba araguhayeho ubuhamya bw'uko byamubayeho ko yabasenya ingo cyangwa kuri ibyo kwa Joel oya muri rusange Joel tumure oya ibyo abantu bavuga byo urabona abantu benshi tuzi ko turi inshuti inshuti zacu ziba zizi zanjye niko tubanye urumva ibyo bintu ndabyumva ko azisenya none ntabwo ngiye kumuhakanira kuko nawe arabyemera ariko yavuze ko asenya izubatswe n'abadayimoni yego ikintu cyo gutamba impinja rero ngiyo mva bayitambiraga aho abana nginda nyinshi zavuyemo aho hari umuntu waba harasengeye ahavuye basi nk'umuntu mwahoranaga cyangwa urumva iyo umuntu yasengeye abantu bamuha amakuru ati shati tugize ibyago nawe nk'umuntu wari uri hafi ye cyangwa wahabaga hari inkuru mwarumvishe y'inda yavuyemo abahavuye Bibiliya yarambwiye ngo hanze hazaye imbwa n'abarozi n'abakunda kubeshya barangiza bakanabikora yego ntaho ibyo bintu ni ikinyoma nta nda yavuyemo ntayo ngire ngo mpagare no kuri kiro kintu yego mama shase ntakora n'abadayimoni nta mbaraga z'umwijima afite yaba yarabyivugiye uramuhakanira gute ngiye ukuri imbere rero ndabiguhakanira nese urusha nyiri bwite ubizi bobo karame kuko nakwiye ngo ntago ndumva kino kiganiro ngiye biriya bintu ntago ndabyumva neza sinzi impamvu yamuteye gukora bino bintu ariko nyira kubwiye ngo ngiye ntago Imana igiye intuma ku bantu bakora n'abadayimoni uhasanga icyo gihe ari mu murongo ntago uzi cyanditswe kiva ngo mwatangije iby'umwuka ko muherutse iby'umubiri ubwo tugeze aho nta kintu kinini nabivugaho uhasanga aho umuherukira uriya mu mama njye Imana imuntumaho yego yari umuntu w'Imana njye numva abantu bavuga ibintu byinshi umuntu yagwa yavangirwa yanasara nkuko nandi babivuga simbizi wenda abo bandi bo naceka bakavuga kuko ntago ngewe ndi umuganga w'uburwayi bwo mu mutwe nta n'igipapuro cyo kwa muganga yazanye none aha ngaha ngo mpagare mvuge ngo yasuye umusazi
sinanagana bavuge ngo siwe kuko ntacyo ndabona icyo gipapuro yego ariko bobo wenda ibyo byo naceka ariko bobo mu mashanse ntabwo akorana na satani yego ku bijyanye na uniform ajya akoresha harimo umutuku harimo umwenda ujya gusa nk'uwa gisirikare byahozeho cyangwa bibonye vuba uvuze ngo byahoze gushaka kuvuga iki nka mbere nk'icyo gihe hari igihe bategekaga cyangwa se yavuga ngo uyu munsi ndambara uyu mwambaro bitewe oya ubibonye nawe vuba nta nubwo aragusobanura impamvu yawe yarayimbwiye ni iyihe urabona uriya mupira w'umutuku ntiyanditseho mu rubavu rwa Yesu yego iriya ni inifomu yacanuye ngo ni urusengero oya bobo wakurikiye ikiganiro ngo ba ni idini yashinze da bobo reba hari ukuntu umuntu aza akavuga hano ku itangazamakuru sibyo wenda ntasesengure namwe mugahita mubitwara uko abantu bishakiye ni wowe wabyivugiye nyabana reka nanjye mbisobanure rero nanjye twiganira bobo reka nanjye mbisobanure nk'umuntu yocana yishinga nishyuye n'indi mu masengesho y'iminsi 40 iriya cana yitwa mu rubavu rwa Yesu Imana yaramubwiye ngo n'undi muntu wabimuhanuriye ntabwo ari we aramubwira ngo iyi cano ngo ntuzayigire nk'andi macano yose ahubwo uzayifate nk'urusengero niko Imana imbwiye yego yego abadukurikiye imvura irimo iragwa ariko ijwi muraryumva kandi turi bupfe guhagarika kino kiganiro kugira ngo tugisoze none rero karame kabiri nawe ngiye kugushyiramo ugiye kushyira he uniform ajya yambara banza tubwire yakubwiye ko isobanuye iki iriya uniform umutuku yakubwiye ko isobanuye amaraso ya Yesu yego amaraso ya Yesu yanavuze ko agiye gutangira kumena ye umuntu wese amena amaraso ye ku giti cye nanjye ndayamena nawe umena amaraso none bobo iyo ugiye mu masengesho y'iminsi reka twe kuvuga myinshi itatu utaryo utanga ntabwo uri kuyamena buri kuyasubiza amaraso ava niko ubizi ku rwanjye ruhande genzi ko yanjye ava kuko nta hantu ninjira njyewe ubundi mfite ibiro 40 ibiro 40 byose ni ibyanjye nta hantu ninjira mfite ibiro 40 nkaba mfite 38 ntabwo ari amaraso aba yamenetse niyo mpamvu nawe waje wambaye umutuku uri mu gihe cyo kumena amaraso mu mutwe wambaye umutuku niwo wambaye mu mutwe ahantu Kristo bashyize ikinuza cy'amahwa amaraso akava bobo na amaraso ndi kumena nayo kandi bavuze ko nawe ugiye amena yego umutuku usobanuye amaraso nawe urawambaye uri kuvuganira amashanse ubwo muri mu gihe kimwe mwese cyo kumena amaraso bobo reka mbikubwire njyewe ubibona nta kintu ngira ntinya njyewe uyu kuri imbere nanjye ntacyo kintu ngira ntinya njyewe ikimenyimenyi bavuze ko amashanse ari umuzimu nge mwura nawe yes reka rero mpite mbikubwira njye sindi kuvuganira mu mashanse kuko mu mashanse afite umuhamagaro we kuri iyi si nanjye nkagira uwanjye siko bimeze nyuma yuko turi inshuti yego afite ubuzima bwe nanjye nkagira ubwanjye yego afite ukuntu agomba kwera imbuto ze nanjye nkera izanjye yego ibi ntabwo ndi kuvuganira mu mashanse ndavuga nka kwindurangira imyaka 18 nk'umuntu uzi ibintu icyanyicira izina n'icyaryubaka yego ntago mvuganira amashasi ni cyane nk'umukirisitu nk'umugenzi ujya mu ijuru yego ibyo mvuga ni ukuri nta muntu mbogamiye amaraso yamena ku giti cyawe ku giti cyanjye nanjye njye nyamena umuntu avuze amena amaraso mitaniruka erega imvugo yose iba mbi bitewe n'uburyo abantu bayitwaye reka kumena amaraso byaraduhahamuye yego nyine kubera icyo kintu byaraduhahamuye nkiri umwana yego mbimenye ejo bundi ndi umugore mbyaye kamvuge no jambo ndikoreshe gutyo bavuga intera hamwe yego sibyo mana bajyaga bavuga intera hamwe nkirukanka nkumva ni nk'igisimba yego noneho ejo bundi sinzi ukuntu abiganire n'umubyeyi wanjye n'umuntu yarambwiye nambwa ntukavugire iya ntera hamwe arambwira ngo rega buri intera hamwe ryari izina ryiza yego ngo intera hamwe ngo ni abantu bishyize hamwe ariko ngo kubera icyo zakoze niyo mpamvu ryabaye izina utinya rero kumena amaraso kubera iyo bavuze kumena amaraso bitewe n'ikintu cyabaye umuntu wese ahita ahamuka ikintu cyose kiba kibitewe n'aho cyakorewe ese mwashatse indi nyito mukareka kuva kumena amaraso uvuze bande mwebwe muri kubikoresha ko nawe ugiye amena mena amaraso yanjye nta yundi njya amena n'undi nawe yavuze ayo bibangamiye ndetse
kandi tubyumva nyine tukabatinya ko ubwo mumena yanyu namwe mutikunda mwanamena n'ay'abandi. Turikunda. Mwikunda gute se mumena amaraso yanyu? Twarasobanukiwe. Musobanukirwa kumena amaraso. Bobo reka nkubwire. Na Yesu ari Yesu niyo yamennye kubera impamvu yamennye kubera se. Kubera si we umva kubera se yarice ngo ninde wajya gucungura isi abona sagiye kugira gahinda aritanga. Mwebwe mwitangira amaraso yanyu kurinde. Ngewe nkurikije umuryango mvukamo. Ndikunda ngewe bwanjye. Nkurikije umuryango mvukamo. Ntakurikiza uburaya n'ubusambanyi bw'ubutindi gasani bubayo. Ntamenye amaraso yo mubega aho mvuka. Ngo nongere nkoreshe bundi bushasha Imana yongere imenemo. Ntago mwashobora. Uri kumena y'uburaya n'ay'ubusambo n'ay'ubwega bwose. Na za kamere n'ubugare byose. Nibyo buri muramena. Yesu sajya guteramo amaraso ryaye. Bobo. Karame. Usubona ko tuvuga no bita amaso. Ndi mushya na Yesu yanteyemo. Ntabwo nabigiriye ubwo nabaga ndeba nk'igihanga. Ubundi reka mubwire. Rega ubwira amashansi avuze ikintu cyanangaje. Yaravuze ngo ni umuzimu kandi nta muzimu uhangara kurebana n'umuntu. Noneho ubwo wowe natinye mukuntu urimo uragenda wubika amaso. Yesu yagiye angira mushya. Nabikuye aho hantu. Gusenga nkabanza nkapfa. Nawe warapfuye. Nzukira muri Kristo Yesu. Ariko bantu mumeze muti? Narapfuye ndapfa kubusambanyi ndapfa kukuraguza ndapfa kubushize bw'isoni ndapfa kukurwana nzuka ndi cyare mwigisha niyo mpamvu tuvugana nkubika amaso ubundi twavuganaga none se wandebe ngondebe nanakurebye ariko ndareba neza wandebye nta bushize bw'isoni ndebana mu ngoni zanjye harimo Kristo harimo guca bugufi kw'abana b'Imana simba byose nta kibazo cyo kukureba. Okay. Aha ubwo amugani mama chance nawe yasobanuye uburyo yapfuyemo nawe nubwo wemera ko wapfuye ariko wapfuye ku bwa Kristo. Bobo mumbabare nabonye mufite ukuntu ni kuri tamuneri harya mumbabare ngo ne uko ndi mwandika ntugende kubitaho ikintu bya bintu kubitaho ntugende kubitaho bya bintu byanyu by'abanyamakuru none se dushyira ibyo mwivugiye ngaho reka wumve nibyo mwavuze oya Bobo mufite ukuntu mugenda mukandika kugira ngo bikurure abantu tusoze ikiganiro oya tukirimo uragisoza we urimo uribaza cyane nyiri gukubaza Karame Bobo Yesu azabirangiza ndakumva cyane bambe Yesu azabirangiza yego Queen mama chance yizanye ku mihanda turimo turagana ku musozo w'iki kiganiro uyu mwanya k'inshuti yawe mwasenganye mwazengurukanye imva ugasubizwa please ntongere kuvuga imva naguhakaniye Bobo yari imva mbere nawe wabivuze ariko ntarabimenye yari imva kimeze nk'imva ntari imbere ubu nabigusobanuriye rero uyu munsi ntago ari imva n'uyu munsi ntago ari imva haba kuri nge no kuri wowe kuko namaze kubigusobanurira reka kongera gukoresha icyo kintu yego ni ihe nama inama kuri mama chance yego buriya nta muntu udakosa yego nicyo cya mbere navuga yego ariyo mpamvu abashaka views abatari bakageze kuri kamera bwa mbere baje kubera mama chance mbese sinzi icyo navuga kuko nta muntu udakosa nka mama nkangiye nka mama chance ikindi nk'umuntu w'umukristo mwene data turi mu rugendo rumwe yego navuga ngo nawe agende yisuzume yego arebe ibyo abantu bavuga biri kuvugwa nawe yumva ibyo yavuze aho asanga ari gukosa abihakosore. Yego Queen reka ngushimire cyetse nimba wumva hari ikindi wakongeraho tukisoreza ukavuga umuntu yagushatse yakubona gute ushaka gatemba bishoboka gatanga adresse yawe cyane cyo nsigaje ubundi tugasozanya singaruka. Icyo nakongeraho abantu mureke tureke gutucisha izina ry'Imana sibyo Imana yacu niyo kubaho kandi niyo gutinywa mbamo ibintu abantu barabigize ubukwe ba comedy ibintu byose mbese ibintu by'Imana byamaze kuba rwaserera byaryarimye ibintu bino bimureke tureke gutucisha izina ry'Imana ndavuga ku ruhande rwacu rw'abahanuzi nihuse
impamvu uvuze kano kantu mvuze ngo tureke gutuka izina ry'Imana. Yego. Hari umupasiteri nkunda witwa Claude. Pasiteri Claude? Claude Ikaze TV? Yego. Iyo mugabo ndamukunda. Umukundira iki? Agira ukuri kwishe. Njya nkunda gukurikira ibiganiro bye nkanabirangiza. Mu gihe abandi bamwanga wowe warapfuye. Erega njye ntabwo ngomba kuba nk'uko abandi babayeho. Njye ndiho nka Queen. Yego. Ibiganiro bye njya nkabirangiza. Ntabwo mvuze ngo avuga ukuri gusa kuko si Imana. Buriya nawe hari naho simbizi. Ariko njye nkunda kumva ukuri kwishe. Yego. Rero impamvu mvuze ngo abantu mureke tureke gutuka izina ry'Imana. Njye numva Claude kari akantu k'agatitire k'ubupasiteri. Yagakuraho. Agasigara ari Claude nyine uri hano ku isoko uri gushaka amafaranga. Biriya bintu ari nabyo tuvuge n'ibya mu mashanse biri mu bintu biri gutuma izina ry'Imana ritukwa. Bantu umuhanuzi yabaye igitutsi umukirisitu tuge tugira abantu umuntu agatinya kwivuga bati ni nk'aba bandi bose kandi ni ukuri kw'Imana. Ubwami bw'Imana hano ku isi hari abantu batoranyijwe n'Imana. Ntabwo Yesu aratwara umugeni. Torero cyari ku isi. Mureke tureke kwiyanduza abantu two kurenga imbago. Queen urakoze. Ndagushimiye kubw'umwanya waduhaye no kudusobanurira ibyiriya mva barimo baravuga. Murasobanukiwe. Yewe nyuma y'iki kiganiro ndabereka ahantu hariho. Ego. Ko ndahafite. Ego. Asansan ubwo nyine nimba ushaka kumenya iyo mva ukuntu imeze. Ryama hano. Aho usanga iki kiganiro waryame. Noneho nundi muntu ugiye uzashaka gushira amatsiko. Ariko pani itanga ikubyo yo kujya kujyana amakamera. Ampamagare mujyaneyo. Reka nta kamera nta cyabaye. Oya abantu babikurikirana erega muri mufata abantu mukabahiza mu gihirahiro bano bantu bakurikirana. Kubavana mu gihirahiro twebwe twajyanayo kamera tukabereka. Yagira ngo ugiye nawe kumutambayo. Muzi gucuruza mwabagabo. Nese. Ubwo ninde wajyayo? Nukujyana kamera tukabera ati dore yamba dore twazengurukaga. Bobo tuvugana tutinda kurwanira ku muryango ashaka gutungamo kamera mubwirinuye ntabwo twajyemo tutasabye uruhushya. Ibaze ko mwananze ko dutungamo kamera niyo kincisha. Bobo Imana ikwezi gutunganye kuko nabyo narabizi ko atari ukuri. Jewe nigereyeyo niyo mama mbwa ngo video ikurikire murahabona ikiganiro twahakoreye. Uzamenya ukuri. Yego. Muzi ko ni gushe. Asante sana Queen. Yego. Wagize neza. Yego.